Umugambi w'Imana ntago ari ubukene ku buzima bwawe. Bibiliya tubwira ngo umuntu uba witeka kica bugufi ingorane ye n'ubukire n'icyubahiro no kurama. Ugomba kugira inzozi, ugomba kugira ibintu ugambiri, ugomba kugira dreams, ugomba kugira iyerekwa vision y'ibyo uzageraho. Imana yambwiye ko nzagura indege, ndabyizeye kandi ndabiharanira, ndabikorera. Ntago ndyama ngo bizangwaho. Nawe kandi wigira icyizere wagira kure. Bibiliya tubwira ngo kumunyembaraga igaragaza nk'inyembaraga. Umuntu utekereza ibintu binini, Imana imukoresha ibintu binini.